ndabona mugeze neza, mugeze neza gutanga kugira ngo turusheho kuganira. Ni byiza. Nzavuga gatabo sakanye kariya gatabo ni akabo, gatabo k'umugenzi ak'abakristo bose abakanditse ndabona kuze kugenda babonana nta mudivantiste ushobora gusoma bibiliya atagafite. ntabwo mukaze teka yetaga emerewe n'ibyaha iragira ikibasha kumara umubabaro ndashima umusaraba wa Yesu ndashima yamba nziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu ntacyatuvanamwo icyo bagera ko bariya baririmba babwira umuntu ngo gumamwo ngo niba uri muri Yesu ngo gumamwo kivuga ngo wanavamwo ni agahinda. Uwinjiye ntabwo avamo, winjiyemo ntabwo ushobora kuvamo. Wakwinjira mu mujye ugayisohokamo uwayikiza keretse aje akagukingurira. Ubu turi mu mujye, haleluya, turi mu mujye turugama, turi mu mwugamo. Nubwo hagwa imvura y'amahindu, nubwo hagwa imvura y'umuyaga mwinshi, ubu turimo, haleluya. Ntabwo turimo kugumamo cyangwa sohokamo, oya turimo. Imana ishimwe. Tubihejejwe n'iki? Ababyihesheje bashobora no kubivamo, ariko ababishyizwemo ntibashobora kubivamo. Ababishyizwemo ntibashobora kubivamo. Izihe mbaraga wazikura hese? Ababyishyizemo banabivana. Ariko Imana ishimwe kuko twebwe twashyizwemo. N'urufunguzo rudukingurira ntabwo twagiraga, ariko ngira urufunguzo amaze kudukingurira dukingirana aranudutwaragira. Ntabwo rero dushobora kuvamo uwadushyizemo atadukinguriye, kandi yarabivuze ngo baducenga imanzi mu biganza. Nawe ushobora kutuvunura mu biganza bye. None abandi barakina nukuri. Reka tuvuge ko iki gitero cya gatanu, reka tuganire ko iki gitero cya gatanu. Umusaraba mwiza niho umuntu abonera urwandiko rw'ijuru rutari urw'itorero. Mwafasha gusobanura urwandiko rw'ijuru rutari urw'itorero? Nawafasha kugisobanura? Ubwo twita urwandiko rw'itorero nagiye kuri imigarasiyo nuzuzaho yuko caci yanyuzengeraho, ariko barebye basanga nta mirimo mfite. Barambwira ati rero ubwo ngubwo ntabwo tukuzi nk'umuntu wacu, ntabwo tukuzi nk'umuntu twahuguye muri ibi bintu, nari ngiye mu ivugabutumwa muri Kenya. Bambwira ati ntabwo tukuzi, bararwihora nyine ndi rekomandasiyo nini kwemerera urwandiko rw'itorero. Izo nizo tuzi mbega muri makeya. Noneho rero kugira ngo tumenye urwandiko rw'itorero n'uru rwandiko rutari urw'itorero, uyu muririmbyi yavugaga harimo itandukaniro rinini cyane.
akivuze neza, wenda muraza gusa n'abagorora, ariko mugorore mushingiye ku mvugo iri aha ngaha cyangwa hanze aha. Kuko bavuga yuko itorero, buri muntu wese idini aryita itorero. Noneho rero muri iri torero rimwe muyita amadini, ariko nyiraryo mubivuze mwa Rwanda, nyiraryo we avuga ko ari itorero. Ni nayo mpamvu yavuze ngo urwandiko rw'itorero ni urw'iyo dini nyine. Ruriya dini utayisohotsemo ufite urwandiko wajya he? Wajya he? Naho wajya. Njya kuyisohokamo kuko nari imbaze nawe mube n'urupapuro ruzamamiriza aho nzajya, nibura mutazajya mwiyitira indi zina mushaka, ariko mube n'urupapuro ndarufite, usinzi niba ari rw'ibiri. Ntabwo ushobora gusohoka wajya mu ivugabutumwa utajyanye n'urwandiko yavuze, urwo ni urw'itorero. Ariko hari urwandiko rw'itorero nyirizina, itorero rya Kristo, niryo ndabombaza hano tube kurya idini. Urwandiko ni uruhe? Utanditswe nawe nyine ni Kristo. Ubundi ku rwandiko rw'itorero ni Kristo. Noneho kugira Kristo, tujya kwinjira mu ijuru, ntabwo tuzinjiramo ku bwacu, ahubwo tuzinjizwamo na Kristo. Kuko kumugira, haleluya, kumugira ni Imana nimureba. Amina. Ni Imana nimureba. Ntabwo twebwe tuzinjira nkaho twinjiye mu ijuru ko dufite ubundi rwandiko rw'itorero cyangwa rutubarwaho, ahubwo Imana ishobora kuzagera gutya yabona ikajya kumva, ikumva ijwi ryanjye, ariko yakumva impumuro ni Kristo. Haleluya. Uya mate aho rega umva impanda nivuga twaba twarapfuye turiho ubwo Yesu azabasa direct, niko twese tuzaba tumeze. Nta mpamvu y'uko Imana izaba, ariko ntabwo izumva wowe, ntabwo ujya wizumva, ntibishoboka nyine, ahubwo niyumva Kristo kandi n'abayezi niyumva impumuro ya Kristo, niyumva impumuro ya Kristo. Yesu akoresa Ifite uvuga ati dore Yesawu, ntabwo mpamvu aho tutaba mari gute kandi n'abayega tuzaba twahinduka ubundi Abaroma 6 soma iki cyo igice cya 6 cy'Abaroma. Nuko tuvuga iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero kubw'umubatizo we twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo bushya. Amen. Uyu icyo nashatse kuvuga ni kuri ibyo, kuko Kristo apfuye nitwe twabazweho kiranuka, nitwe twabazweho gupfa, azutse tubarwaho gukiranuka. Kuki? Kuko twebwe abanyabyaha ni twebwe ruriya rupfu twagombaga kurupfa, kuko we nta cyaha yari afite, ahubwo aza gutanga ikiguzi cy'umunyabyaha kugira ngo twebwe duhinduke gukiranuka muri we. Ni ukuvuga rero ngo twababarijwe muri we, twababarijwe muri we. Noneho twebwe rero Kristo apfuye, niyo gituma uyu munsi tukirata gutsindishirizwa. Ntabwo twirata ibyo tuzakora ngo tujye mu ijuru, twirata gutsindishirizwa, kuko twebwe twagombaga gupfa ntitwapfa, ahubwo hapfuye uriya duhereje, twe turatsindishirizwa.
duhabwa ibyo tutakoreye. Nicyo gituma iyo tuza kugira icyo dushyiraho cyakwitwa ko ari ubwishyu, nicyo kiba kiro cy'ubuntu. Ariko noneho kuko ari we waduhereje cyitwa icy'ubuntu, twebwe twinjiramo ku bw'ubuntu. Haleluya. Noneho rero Imana irebye ubu itubaraho gukiranuka. Amen. Noneho ukabaza ngo uzajya mu ijuru gute? Ni ya mirimo Muzehe Gustave avugagaho, avuga kwizera niyo mirimo Imana idushakaho. Noneho nitwizera uwo yatumye ari we Yesu Kristo, tukizera ibyo yadukoreye. Kwizera iki? Ukuvuga ngo ndabyizeye. Bamwe bahise babikatisha babivana mu kwizera Yesu, bizera ibyo bashaka, kamere yabishaka. Baravuga ngo nasengera imisozi ngo gakurwaho. Abandi bati nasengera abarwayi bagakira. Abandi nasengera visa ngajya muri Amerika. Abandi nasengera ibingibi ngabona ibi. Noneho bahita bahindura icyitwaga kwizera, bagihindura intekerezo zabo, bakiganisha mu byo imitima yabo irarikiye. Aho kugira ngo bamenye Imana, bizere ibyo Kristo yabakoreye, ahubwo barakatisha, bahita bafata inzira y'agakiza bayihindura ibyifuzo byabo. Aho rero bahita bahindura bakavuga ati umuntu atakoze, kuko wareba ugasanga ibyo bakubwira ni ukuri. Umuntu ahembwa yakoze, umuntu ahabwa ari uko hari icyo yakoze, umuntu aba inshuti y'undi hari icyo yamukoreye. Noneho bareba bagasanga Imana itazaba inshuti y'umuntu utagize icyo akora. Noneho nawe wabyumva, umuntu aciye mu nzira yo kukwambura, numenye ko Yesu Kristo wahuye nawe, akaza akubwira ngo kuko ngo yahawe impano, ngo nagusengera urabona visa, nawe wabyumva ugahita wumva kuko hari icyo umuha kugira ngo agusengere wemerwe n'Imana. Icyitwaga icy'ubuntu gihinduka ikiguzi. Baba basibye inzira yitwaga iy'agakiza, irasibangana neza. Ariko Imana ishimwe, ubu igiti kiriho kirashika. Kandi ab'Imana yatoranyije nta kizabuza ko bazajya aho bari bose. Imana yatanze urugero. Ndatekereza ko twe twaratsindije, tuzajya mu ijuru ku bw'ubu, ntabwo tuzajya mu ijuru ku bwacu. Noneho hari icyo Papa Gustave yatubwiraga, atubwira ati imibereho y'abari muri Kristo. Imibereho y'abari muri Kristo hari igihe uzayitiranya. Uzaca hanze aha ngaha uzahasanga ibishushanyo, wajya kureba ugasanga hari imbogo, wareba ukabona ni imbogo ufite, uturutse na kure wabona ni imbogo ihagaze, ukagira ngo ni imbogo. Hari igihe bambika umuntu ikote aha ngaha ku maduka bagurisha, wajya kureba ukabona koko ni ikote. Noneho rero abantu bariho barafata ibintu bibiri, bariho barafata iby'agakiza bakabishushanya n'iby'umubiri. Kuki? Imibereho y'abari muri Kristo ntabwo ari imibereho yabo, ntabwo ari muri Kristo, ariko si imibereho ya muntu. Iyi mibereho rero y'uyu nguyu uri muri Kristo Yesu ntabwo ari we. Noneho rero bisaba gupfa, ubanza upfa kuri wa wundi wa mbere, ubaho ku muntu mushyashya. Umuntu mushyashya ntabwo ari wowe, n'iryahishurirwa wagize n'imyumvire mishyashya yabaye muri wowe ishobora gutuma wowe utandukana n'umuntu wa mbere agapfa kuri ya mirimo ye ya mbere, akaba ku mirimo mishyashya y'uwamugize icyaha. Noneho kuba hari uwakugize icyubacyo, niyo burya Paul yajyaga kubwira, arabwiraga ati shaka gukora ibyiza birekana imbere, ariko si jyewe ubikora, ahubwo ni kamere imbamo. Akagaragaza ko ari kamere. Ariko yagiye imbere akavuga ati nyamara ati iyi kamere, ati ushobora kwibaza ngo ni iyihe. Bagalatiya 5 ati dore imirimo ya kamere iragaragara. Agahita asa n'aya mategeko yose akayereka abantu, ati dore imirimo ya kamere ngiyi. Yagera hepfo akavuga ati ibi ngibi nta muntu wabibasha keretse abihawe na Kristo utanga imbaraga. Ku bwa muntu agizwe n'icyo kintu, ntushobora kumubana ku cyari cyo. Ariko noneho kubwuriye wakugize icyubacyo, ubaho ku bw'ubu nubeho ku bwawe, ahubwo noneho ugasigara ubaho kubwuriya
wakiriye. Uyu wakiriye rero ni ukuvuga ngo imigenzereze yawe ya mbere irapfa, ukabaho ku migenzereze mishyashya. Noneho rero hari ikibazo dufite ikibazo yuko ibyo ngibyo turiho tuvuga abantu bariho barabishaka mu mbaraga zabo, ahubwo batabanje kugira ngo noneho babeho ku bw'ubu. Niba babeho ku bw'ubu, noneho aba ari we uzana bya bindi byakagaragaye, ariyo bariho bita ngo ni imbuto. Imbuto zakabaye izuriye wakiriye, ariko abantu bariho barazishaka batarakira Kristo. Uruhu uravuga wajya kubwiriza ubutumwa ukabibwira umuntu utarakizwa, nawe ukamubwira ngo ni yera imbuto. Uyu muntu nta zindi yakwera, nyine yakwera ize, yanazishaka akera ize. Ariko iza Kristo byanze bikunze nyine ni iza Kristo, ntabwo ari izawe. Tubarwaho izubu, reka tubaho umwanya. Niba hafite icyo abaza rero kare. Akoze nanjye ndi umwana w'Imana, navutse bwa kabiri, maze nk'imyaka 2. Urumva ko ntangiye kwigira imbere. Noneho ejo nabwiye umuntu ubutumwa bwiza duhora duharira nyine tuvuga kuri Bible. None ndavuga ati uyu muntu rero ntabishyikira, reka ngereranye kuri iyi telefoni yanjye, fata iyi telefoni yanjye. Noneho imba ubona yuko kureba kw'Imana gutandukanye n'ukwacu. Iyi telefoni nshobora kuyishyira hano, hakaza n'izindi telefoni z'ubundi bwoko, ariko kubera ubwenge bwa muntu we yarambwega, ariko ubwo ngo zaba ari ubwoko bumwe. Noneho ndabubwira ati hoye, niyo urabona iyi ni Tekino, niyo haba hari Nokia cyangwa Samsung na Airtel, Imana ishobora guhita ivuga ati iyi telefoni ni imwe. Ariko kubera ubwenge bwacu bwa bundi nyine bwo kuba twarize siyanse ibiki byose, wowe Imana yakubwira ko telefone ari imwe, bwa bwenge bwacu bukakwereka telefoni ko mbona ari nyinshi, ni imwe gute? Ariko imba Imana ivuze ati ndabona iyi telefone ari imwe, ubwo nyine ni imwe. Noneho ikindi nanone, uyu mugabo ibyo yari ari kuvuga by'icyaha cyangwa by'imirimo, Imana irakubwira ati uyu murimo nguyu, ahandi bakandika ko ari myinshi. Wowe muntu n'ubumva imirimo urumva ko ari myinshi, kandi Imana yakweretse ko umurimo ari umwe, ari wo kwizera Yesu Kristo. Urumva? Ni muri ubwo buryo rero navugaga nunganira no kuri iri jambo ry'uno mugabo. Hari ukuntu Imana ivuga ikintu ko ari kimwe, ariko amaso yacu kubera Imana itareba nkatwe cyangwa ubwenge bwacu, tukabitubura kubera uko tureba cyangwa uko tubyumva. Murakoze. Naho undi waba afite ikibazo yunganiraga avuga koko izi zose ni telefone, nubwo hazi ikoranabuhanga zose zitwa telefone. Gusa bariya bari ku isoko bashakira amafaranga rero bagenda bazana ubwenge, yakayihinduriye uyakaye. Ariko njyewe n'uvuga n'ufite kariya agatelefone kangana gutya, kariya k'ibihumbi 7 zose ni telefone, ariko baza gushyiraho ikinyuranyo cy'ubwenge kugira ngo uyu munsi iterambere rirusheho kwaguka. Bazana za WhatsApp, bazana internet kugira ngo noneho ribitandukanira, ariko zose ni iki? Ni telefone. Noneho rero Yesu wavuze ngo umurimo, cyangwa Imana ivuze ati dore umurimo wanjye ni ukwizera uwo natumye, abandi nabo bahita bashaka mu bwenge bwabo, kandi bakabisoma mu ijambo. Bibiliya ivuga ngo nugira ngo kwizera ngo kungana n'akabuto kasi nako ngo uzabwira umusozi ngo numveho uveho, si ijambo ry'Imana se? Noneho we agahita aganisha sasa mu cyifuzo cye. Iri hariya nayo bavuga yakwiyumvira ikiyumva inyama. Icyo umuntu aba yishakira ni icyiza gihwanye n'irari rye, aho kuvuga Imana ahubwo agakatisha, agakwereka yuko kujya mu ijuru bisaba iki, kujya mu ijuru bisaba iki, kujya mu ijuru bisaba iki. Noneho ukibaza
uyu muntu uvuga ko kujya mu ijuru bisaba iki ngiki, ubwo urumva Yesu yaba atagurishwa, yaba agurishwa. Uyu munsi niba ushyiriho kondisiyo ukambwira ngo ninatanga icya 10 sinzajya mu ijuru, urugero, ubwo si ikiguzi nayo mfite najyayo, ndafite iki cya 10 najya mu ijuru. Kivuga rero ngo ntabwo ari ubuntu, hari icyo ndi bukore kugira ngo njye mu ijuru. Noneho abahanga baza baganisha ku nda yabo, bahita babihindura ukuri kw'Imana kugira ngo babone imibereho. Icya 10 cyahabwaga abana, icya 10 cyahabwaga abatambyi, kandi aba batambyi nabo kugira ngo bagihabwaga nk'aho aribo cyari igishushanyo. Uriya mutambyi uvuga cyari igishushanyo, igishushanyo iki? Aho yari ari mu ihema yarahagaze nka Kristo, kuko ntabwo igitambo cyari kuza ngo kiyice, hagomba kw'iki gitambo kugira ngo gukiranuka kwa muntu kuboneke. Noneho rero aho Yesu aziye ahinduka igitambo n'umutambyi, abandi babibonye aho bakuyeho na bya bitambo, bahita bifatira icya 10 abaracyo gisigaraho, ibitambo bikurwaho. Byakabaye n'ibi bitambo b'igitambo, noneho kugira ngo n'aya maturo nayo akomeze atanga. Ariko uyu munsi wa none kuko rero hari aharyoshye, abo barahagumanye banga kuhareka. Yesu anaje baranga gusohoka, ahubwo twe tuzagumamo. Banga ko Yesu abigitambo n'umutambyi, usimbura cya gitambo cyari hari. Ariko Imana ishimwe kuko yo yabikoze, ikaza gukuraho icyitwaga igishushanyo, akabonekaho icyo byasuraga. Yesu aje yaduhindukiye igitambo n'umutambyi. Amaze guhinduka igitambo n'umutambyi, twebwe twemererwa kwinjira ahera kubw'uwo. Nk'uko igitambo cyapfaga kigahindura uwishe amategeko cyangwa umunyabyaha agahinduka gukiranuka, niko amaraso ya Yesu yamenetse, umunyabyaha ahinduka gukiranuka muri we. Kandi biba rimwe ngo bibe bihagije iteka, ntibyaba bikiri bihindagurika uko umwaka utashye, ahubwo atwinjirirayo rimwe gusa ngo bibe bihagije. Noneho abandi banze kubireka, baracyari muri ya mihango y'ibyarangiye. Ariko ndatekereza ko ab'Imana irabazi, kandi mu gihe gikwiriye bazagera aho ishaka n'aho yateguye. Ntabwo umurimo w'Imana wapfuye gusa, kuko ukuntu agakiza kavugwa hanze aha ngaha ariko kare Imana yaba yararuhiye gusa, cyangwa Yesu yaba yarapfiriye gusa. Uko hanze mu madini bavuga Yesu yaba yarapfiriye gusa. Kuki uyu munsi wa none nta muntu wicara mu rusengero? Abantu baricara bagahanura, bakaririmba, bakabwiriza, iteraniro ryarangira bati uri hano wumva Yesu aje ajya mu ijuru, natera ikiganza hejuru akabura n'umwe. No kugeza ku mupasiteri wayoboye ntakwemerere ko yajya mu ijuru, akakubwira ngo Imana niyo ibizi. Noneho akibaza aba bantu bariho barajya, ni ukuvuga ngo ntaho bariho bajya. Ariko byari bikwiriye ko wowe umutima wawe uhamanya n'Imana, ukavuga ko uri umwana wawe, ukamenya ko ari so, ukamenya ko ari umubyeyi wawe, kandi ukamenya ko ugomba kujya mu rugo. Ukwiye kumenya neza ko ugomba kujya mu rugo nk'umwana utaha iwabo. Haleluya. Twari twarazimiye, twaratatanye, ariko Kristo aratuzana atwinjiza mu rugo. Ubu rero turabana mu rugo. Dukwiye kumenya neza rero
imitima yacu ikemeranywa n'Imana ko turi abana mu rugo. Imana ishimwe. Basoma urwandiko rw'Abakorinto rwa mbere igice 13 umurongo wa 11. Ni ikibazo mfite nifuza gusobanukirwaho. Rwa mbere rw'Abakorinto 13 umurongo wa 11. Iri umwana muto navugaga nk'umwana muto, atekereza nk'umwana muto, yibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mu by'ubwana. Amen. Tukiri tutarasobanukirwa iby'ubutumwa bwiza, iri jambo ryo gukura ndetse n'ijambo papa yavuze mbere ryo mu Baroma, twe twibwiraga ko gutanga imibiri ari ugukora ya mirimo iremereye tuzi, harimo kwiyiriza, cya cumi, kwitanga muri korali, iriya mirimo yisaba ingufu. Mbese gutanga umubiri hari uburyo bwo gukoresha umubiri muri biriya byose, wenda abenshi barabyumva cyane. None hano gukura muri iri jambo, bari tuzi ko gukura ari nanone ya mirimo. Kurebera umuntu wakuze tukamurebera muri ya mirimo, tanga icya cumi, witabira amateraniro yo mu mibyizi, akarara mu cyumba, ajya gusenga hehe, kita kuri pasiteri n'ibindi ni nk'ibyo. Ko noneho niko twe twabifataga. Sinzi wenda mwebwe aho mwasengeraga, ariko kongeye niko mbizi aho nasengeraga, kandi natwe niko twabyemeraga. Ni nayo mpamvu natwe twishyiragamo gukora ibyo cyane mu buryo ufite imbaraga. Wenda nafata umwanya mfite ibintu nanjye nakoze, nuko mbona ndafite imyaka myinshi, ariko ibyo nakoze kandi nkabikorera nuko cyane. Kubera ko ndabyibuka mu myaka ingahe ishize bashakaga gusengera abakuru b'itorero, bari bagiye kunshiramo. Mbese hari critère zagombaga kujyaho, bagashyiraho utanga icya cumi, bakazana ugira gute, ibintu nk'ibyo. Uko ni ukuvuga ngo abo bantu bagombaga gusengerwa ku bakuru b'itorero. Nuko naje kubivamo, maze kumva ubutumwa bwiza, nsanga ndabyikuramo, ariko abandi barasengewe. Ubwo narishatse kuvuga ko, ariko narishaka kubaza ngo hano noneho kwa papa, kwa Yesu hano mu itorero, ese hariho gukura? Hariho naho hari ibimenyetso byaba bigaragaza ko umuntu yakuze? Harimo abana, hakaba n'abakuru, cyangwa uwumvisha ubutumwa wese, twese turakuze, reka mbyitewe, twese turakuze? Cyangwa hariho nanone harimo abana ni gute byaba bitanga? Sinzi niba ikibazo cyane cyumvikanye. Imana ibahumugishe. mbere yo kumusubiza ndabanza nsome icyanditswe cyangwa se ibyanditswe nshingiye ku cyo mwene data Germain asomye muri Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 umurongo wa 6. Ariko yavuze bamurebyeho bavirwa n'umucyo mu maso habo, ntihazagira ipfunwe iteka. Bamurebyeho bavirwa n'umucyo mu maso yabo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka. Noneho tujye muri Yesaya igice cya 9 umurongo wa 1. Yesaya igice cya 9 umurongo wa 1 haragira hati, abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Nongeye gusubiramo,
abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Hano tujye muri Matayo igice cya 4. Matayo igice cya 4. Matayo igice cya 4 turahera ku murongo wa 12 tugeze ku wa 17. Matayo igice cya 4 umurongo wa 12 kugeza ku wa 17 haragira hati, Yesu yumvise ko babohesheje Yohana aragenda ajya i Galilaya. Yimuka i Nazareti atura i Kaperinawumu, umudugudu uri ku nyanja mu rugabano rwa Zebuloni na Nafutali, ngo byavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo, mu gihugu cya Zebuloni na Nafutali hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani ni Galilaya y'abapagani, abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gicucu cy'urupfu, kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Wenda tugarukiriza aho ngaho. Aya magambo anyibukije Dawidi yavuze n'ubundi muri icyo gice cya 34 muri Bibiliya n'umurongo wa 9, ariko izindi ngira ngo ni wa 8, aho yavuze ngo nimusogongere mwumve uburyo umwami wacu agira neza. Petero nawe ati, niba mwarasogongeye mukumva uburyo umwami wacu agira neza, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo bigende bite? Kugira ngo abakuze abageze kugakiza. Haleluya. Ubundi gukizwa ni kabiri, sibyo? Twarakijijwe ariko kandi tuzakizwa. Twakijijwe urubanza rw'iteka, ariko kandi hari igihe agakiza kacu kazasubura neza, nkaba ntagitakiye imitsi n'uyu mugongo, ntagitaka umutwe, mbese nta kibazo ngifite. Aho niho agakiza kazaba gasubura, ubwo nzaba mvuye muri uyu mubiri nambitswe umubiri mushya, umubiri uzabaho iteka. Tukiri muri uyu mubiri rero, wa mugani harya ni muri Yobu, dufashe igihe mu ntambara. Tukiri muri uyu mubiri ngo dufashe igihe mu ntambara, ariko Imana ishimwe kubera yuko tutaramurikirwa, tutarabona uwo mucyo. Hari ukuntu twibwiraga, hari n'ibyo twakoraga nk'uko mwene data Benjamin abivuze, ariko dukorera mu mwijima, dukorera mu bujiji. Ariko buriya kweri uko turi aha ngaha gusa twenyine, kwanza tureka abandi bera, tureka abandi bana b'Imana bari hirya no hino, twebwe twenyine uko turi aha ngaha, dusubije amaso inyuma, muzegerwa, dusubije amaso inyuma tukareba imirimo twakoze mu madini, tukiri mu mwijima, tukareba imirimo twakoze, noneho tukayikusanya uyu munsi tukayishyira hamwe. Yesu yaranatagarutse. Yesu yaranatagarutse kweli. We ni ukuri twarakoze, ariko dukorera mu ariko turebye mu maso ye, tuvirwa n'umucyo. Haleluya. Buri muntu rero agenda agira igihe yahuriyeho na Yesu, buri muntu agira igihe yamurikiweho, agira igihe yahumukiyemo. Noneho icyo gihe sasa
nicyo kimutera apeti, nicyo gituma yifuza wa mugani wa Petero, nicyo gituma yifuza ya mata y'umwuka, amata y'umwuka adafunguye abasha kumukuza noneho akamugeza ku gakiza gashyitsi. Niyo mpamvu turi ahangaha kubera yuko hari umucyo watumurikiye. Buri wese afite ukuntu yamurikiwe binyuze mu nzira runaka, mu nzira ntazi, ariko wowe urayizi, n'Imana irayizi. Icyo kintu rero wabonye nicyo kikureshya. Mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere n'umurongo wa 3 ndetse n'uwa 4 niho twari tumaze iminsi tuvuga kuri radiyo, hatwereka uburyo ngo izo mbaraga z'ubumana zatugabiye ibintu byose bibasha kuduhesha ubugingo no kubaha Imana. Utubiheshejwe ni ngo no kumenya neza uyu nguyu waduhamagarishije ingeso ze nziza, ubugwaneza bwe, ingeso ze nziza, mbese nizo yaduhamagarishije. Natwe rero tumaze kumurikirwa, tumaze kubona umucyo wo muri Kristo Yesu, hari imbaraga za rukuruzi zadukuruye, noneho zituma dushaka noneho kureba, basweri nabo bavuga ngo na mwana ndani, kureba n'akari murori. Nta n'umwe uragerayo. Urumva neza Benjamin? Twese uko turi ahangaha, na Paulo yarinze apfa avuga ngo ndashaka kumumenya. Iyo wamurikiwe, iyo wasogongeye, ndakubwiza ukuri, urakururwa none ugakurikira. Uko ukurikira, uko ugenda utera intambwe ukurikira, uko nguko ni nako ugenda ukura nyine. Niko ugenda uva mu bwiza ujya mu bundi wa mugani, niko ugenda uzamuka kugeza ugeze mu kigero gishyitse. Hari abantu bakunze kwibaza ikintu, ndetse birashoboka yuko umuntu azagera mu kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo. Ntushake cyane kumera nka Kristo, kuko ushobora guhinduka antikristo. Ariko noneho hari ikigero gishyitse Kristo wakureba akubonamo, akavuga ati iki kigero kirashyitse. Buriya umwana ufite ubwenge ntabwo biterwa n'umwaka agezemo. Umwana ufite ubwenge aba afite ubwenge tu. Ari muri gardienne agaragaza ko afite ubwenge, ari muri primaire agaragaza ko afite ubwenge, uwo muri secondaire agaragaza ko afite ubwenge, uwo muri kaminuza agaragaza ko afite ubwenge. Uko rero niko tugaragara imbere y'Imana. Mu maso y'Imana twese, niba turi abanyabwenge turi abanyabwenge, niba turi abakiranutsi turi abakiranutsi. Turi abanyeshuri, kabone nawe wabaga muri gardienne ariko uri umunyeshuri. N'uwo muri kaminuza nawe ni umunyeshuri. Wavuze cyane ra, ngaho nawe komereza mu Rwanda. Navugaga wabaye wa mbere muri première primaire, n'uwabaye wa mbere muri 6e secondaire. Urutundi ni urusha ubwenge ni kandi bose babonye 90%. Bose babonye 90%. Ninde wakwirata kuwundi? Bose ni abahanga. Nawe bose usa n'uwa mbere mu kigero cye. Rero ngira ngo no muri Kristo niko bimeze, ntawakwirata kuwundi. Kandi twarimo kuvuga ngo buri muntu ahanure akurikije ikigero cyo kwizera kwe yagenewe, ikigero cy'impano yo kwizera. Kuvuga ngo twese muri Kristo buri muntu yahawe ku kigero cye. Aho mbasha kugeza mu kigero cyanjye rero sigomba kwigereranya n'undi. Uko nzi niko ngaragara imbere y'Imana, kandi n'Imana impa kuba gutyo inyuzwe n'uko yangize. Imana ishimwe. Niyo mpamvu mu mubiri wa Kristo
ntawe utagira umumaro. Kuko uko Imana yakugize izi neza yuko hari abo bifasha. Nta mpamvu rero yo kuvuga ngo ninde ukuze ninde mwana, ahubwo igituruka muri mugenzi wawe kikubaka kikubake. Igituruka muri mugenzi wawe kigufasha. Ariko ntibe kuvuga ngo ubwo mwene data mfashije niwe ari hejuru. Oya, n'uwo nguwo nafashije nawe ejo yamfasha. Amen. So reka nze banze dushimagire ubone kuruhakana. Noneho rero reka nshimagize icyo kadavuze nyine n'icyanditswe. Abefeso 4:7. Rwandiko ku Befeso igice cya 4:7 haragira hati: ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Iyo atari ibyo ngibyo ndababwiza ukuri ntabwo twari kuba turi aha ngaha. Nta mpamvu yaduhuriza aha ngaha turamutse twese turi ku rugero rumwe. None se naza kumva ibyawe kandi nanjye mbizi ngo bigende bite? Ijisho ryazigera ribwira akaguru ngo ngenda kuruta. Ijisho ryabwira akaguru ngo ndakuruta cyangwa si gushaka. Ese ijisho ryaba ryonyine? Tekereza ijisho rero ryavuze konyine igihe ntabwo ari akanwa kavuze, noneho n'ijisho rivuze sasa. Urumva ibyo bintu ko bicuramye? urumva rero buri ngingo zose zigize umuntu nta na rumwe rwishyira hejuru, kandi nta na rumwe rushobora gukora iby'urwundi. Amatwi ntiyarya, amaso n'akaboko ntabwo kari. Ubundi icyo kintu nicyo tugomba gusobanukirwa neza hano mu materaniro y'abana b'Imana. Hano ntabwo tuza gusohoza umuhango vraiment. Ibyo bintu byumvikane neza. Hano ntabwo tuza gusohoza umuhango. Hano tuza guterana, kandi mu guterana turungurana. Kandi ntushobora kunguka nanone wibwira yuko uri hejuru ya bose. Wapi, ntushobora kunguka. Ubu ni cyangara abantu ntacyo ndi buvuge none. Ariko Germain yasomye ijambo ndaryumva nditekerezaho ndavuga none mwene data Benjamin nawe abajije ndavuga ntabwo naceceka. Nicyo kiza cyo guterana rero. Ni ukuri dukeneye yaba twabanaga gutya. Ikibazo ni uko tugiye gutaha, abandi tukazongera guhura ku cyumweru, ariko ntihari kubura undi umwuka yishurira